nongeye kugusuhuza wowe unteze amatwi ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo ubane nawe nk'uko dusanzwe tubigenza tusoma bibiliya ubu tugeze kuri zaburi ya 53 dusenge mana nziza kandi mana ikomeye turagushimiye cyane tugushimbura inzu bwawe buduhozaho uduhozaho munsi ku munsi n'ubukavu kiturinda tugushimiye kandi urukundo dukunda ubihimbarizwe mu gihe dusoma ijambo rya mwuka wera abane natwe adushoboze kurushaho kumatana nawe mu buzima bwacu bwose nibyo dusabye mu izina ryawe Yesu amen Zaburi ya 53 Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwirisha inanga ijwi ryitwa Maharati. Ni indirimbo ya Dawidi yahimbishijwe ubwenge. Umupfapfa ajya yibwira ati nta mana iriho. Bononekaye bakiraniwe ibyo kwangwa urunuka nta wukora ibyiza. Imana yarebye abantu iri mu ijuru kugira ngo imenye yuko harimo abanyabwenge bashaka Imana. Bose basubiye inyuma bose bandurijwe hamwe nta ukora ibyiza n'umwe mbese inkozi z'ibibi nta bwenge zifite ko barya abantu banjye nk'uko barya umutsima kandi ntibambaza Imana bahagiriye ubwoba bwinshi ari nta mpamvu kuko Imana yashandaje amagufwa y'uwagerereje ngo agutere wakojeje isoni kuko Imana yabasuzuguye icyama gakiza k'Abisirayeli kakaba kavuye i Siyoni Imana nisubiza y'ubwoko bwayo bwajyanyweho iminyago nibwo Abayakobo azishima Abisirayeli bazanezerwa Uwiteka ahira ijambo rye